inzu tubamo ni iyi dore icyumba cya mbere ngiki hano ni muri salo hano ni mu cyumba kwa Zayda tubamo twese ni mu cyumba cya Zayda Nanga tubona Zayda ati niho arara nushaka kugenda ubu iyi nzu imvura iramutse iguye nonaha ibana harava kandi uranababwira bakakubwira ngo nawe yikoreshe nuwo uyibamo imibereho yo nitanje ariko kubera Imana ibibonetse turarya imini bitabonetse ageze ku myaka umunani yo kujya bigabanyuke noneho akajya agwa nk'inshuro zirindwi ku munsi bigera nawe aba pararize akaboko n'akaguru kuko papa we akiriwe umwe yabwiraga undi n'iby'iwanyu undi nawe iby'iwanyu tuguma muri byo twese ntiyagira uramira umwana twese turi mu ntonganya niba abantu benshi bari bazi ko ngo papa we napfa azakira ariko wapi kubera iki bavugaga ko iwabo bakunda kugira ibintu nk'ibyo nyine byo guterekera n'imibereho urabona imibereho ni danje ariko turagerageza ntitubibura nimba tubibuze saa sita ariko nijoro turarya Yes mwongeye mwiriweho abakurikirana BigTown TV reka mbasuhuze na kandi mbifurize akanya keza cyane ko gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi kuri BigTown TV utarakanda subscribe akakanya ni keza cyane kuri wewe kugira ngo kandi kuri subscribe n'inzogera ariya ku ruhande maze ubashe gukurikirana amakuru dukunze kukuzanira buri munsi buri gihe buri kanya And even right now, I go by the name Back T, and this is BigTown TV. We munsi twatembere hano Murugunga. Icyatuzanye hano no kureba Mama Saidat. Mama Saidat ngira ngo numu mama ntabwo ari ubwa mbere duherukana kera cyane ashize igihe kinini. Afite umwana kenshi ahora afungiranye kubera ikibazo afite. Icyo kibazo kimeze gute Mama Saidat n'umwana we babayeho gute n'ibindi byinshi uraza kubimenya mu kanya gatoya reka tubanze duhikaze Mama Saidat mu kiganiro kuri one on one hano kuri BigTown TV Mama Saidat ikaze amakuru ya wakwiyegereza mu gatoya microphone ukavugana cyane kugira ngo tubashe kukumva neza yes watwibwira kuri camera za BigTown TV nitwa banyita ubundi mukanzeimana ibireri abandi mama wa Saidati abandi mama wa Saidati Saidati ni umwana wanjye wa kabiri akaba yaravutse ari muzima nk'abandi bose hanyuma nyuma mu myaka itanu atangira kugira ikibazo cyo kugagara akasusumira gutuhita tujya kwa tumujyana kwa muganga baduha transferi icyo gihe bakoreraga kwa vena tugeze kwa vena bamutangiza imiti baduha randevu yo kumucisha mu cyuma tusubirayo bamucishamo basanga nta kibazo afite baratubwira ati ubwo ni ubwonko amaraso ayobora ku bwonko ananiwe nitumuhiye imiti bizashira turatangira imiti ageze ku myaka umunani yo kujya bigabanyuke noneho akajya agwa nk'inshuro zirindwi ku munsi bigera nawe aba pararize akaboko n'akaguru batwandikira kine kinayikora ukwezi sehashika kubw'imana birakira ariko mu gukira kwe ntabwo yakize ngo abe nk'abandi bana yakize aba mu nzu afungiranwa kuko yarirukaga icyo abonye akirukaga arwana ariko ubu ngubu kurwana nakirwana ariko iyo umwiyinjije wararwana Saidati afite imyaka ingahe ubu ngubu ubu agize imyaka cumi n'itanu
Okay. Iki kibazo cyatangiye uhe mwaka cyangwa cyatangiye afite imyaka ingahe? Cyatangiye afite imyaka 5. Okay. Ameze gute mu buzima bwa buri munsi ubu ngubu? Aba abatuje kuko duheruka ahora afungiranye ku kari kazu. Ameze gute mu buzima bwa buri munsi ubu ngubu? Ubundi arafunzwe ariko arije tucishamo tukamusora. Okay. Ya reka dutangiye ku kibazo cya Saidati kuno byatangiye ngo afite imyaka 5. Ariko mbere yari muzima. Mbere yari muzima. So byatangiye gute biza gukomera gute kugira ngo nawe umenye ko iki kibazo kirakomeye. Byatangiye yari afite imyaka 5. Bitangira. Ariko bya bindi by'ababyeyi turabinega tugira ngo ni bisanzwe tubona bije gukara. Azi umumama hano atugira inama ati kwa nyiranuma baravura ariko bo nibavura ibyerekeye ibyo byari byamufasha hari. Ati mwebwe muzagende kwa nyiranuma babaye transferi hariya mu mujyi kwa Vena. Turagenda turabikora. Maduwa transfer tujayo rero. Baramukurikirana bamutangiza imiti. Kuko ku buryo na n'ubu imiti aracyayifata ariko ayifatira indera. Okay. Ese ikibazo nyamukuru kuri Saidat ni kihe arwaye iki? Ni igicuri. Sorte y'igicuri. Igicuri nicyo arwaye. Iyo cyamufashe bimere gute kuko kenshi tujya twumva ngo umuntu arwaye igicuri ariko abantu nabo bajya basobanukirwa iyo akirwaye bimera gute. Iyo cyamufashe ashobora kuba ari nka kuriya ameze hariya ukajya kubona ukabona we ubwe agiye mu gitanda aratangiye arashakuje cyane nyine ubwo ukumva avuze induru anatitira. Wakimu byamuvamo akaba yacitse intege yataye inkunda no kwinyarira byose birimo. Yewe mbema aba yanegeka yakahita aryama aho nyine akaryama mpaka kugeza igihe imvi yatoye agatege akahaguruka. Agahaguruka. Ni ryari mwamenye ko arwaye igicuri? Kugira ngo umenye neza igicuri ni cyangwa yari afite imyaka ingahe? Yari afite 5. Okay. Ariko nubwo mu myaka 5 wese umenye ko arwaye igicuri? Igicuri twabimenye tumujyanye nyine aho kwa Vena bamaze kumucisha muri sikaneri nibwo batubwiye ngo hari udutsi ku bwonko tutagira. Okay. Yes, ni birakomeye cyane kuba ufite umwana ufite iki kibazo kwa muganga ni buri gihe. Deka tugaruke muri gahunda yo kuba afungiranye kuko ubu ngubu wambwiye ngo hari igihe mujya mumusohora ubushyize twaraje ndabibuka cyaje ubushyize twaraje mwamufunguriye gato ahita yirukanga. Ubu ngubu bimeze gute? Ubu ngubu nabwo nuko ndi hano ubundi nabwiye umufunguri hari igihe asohoka nta muntu n'umwe uri hano hano harangaye ahita agenda abaturanyi cyangwa uyu ati mwana yagiye akagenda akamuzana kandi yagiye ariruka abafite imbaraga nyinshi mu muhanda utafite imbaraga ntiwamufata keretse uvugije induru uti mumufatire Saida. Hano bose bamaze kumumenya yagiye ujya kumva telefoni mama Saida ati Saida yagiye Saida turamufite. Kenshi yirukanka akajya ahantu kure mumukunze kumufatira nka hehe? Ni hariya kuri hariya imodoka ikatiye kuri kaburimbo. Nijye yambuka na kaburimbo iyo abonye nta muntu ahazi kari akazi iyo kafunze nyine arikomereza. Aba agiye hehe? Sinakubesha kuko we ahari niko biba bimuyobora sinzi. Iyo asanze iki gipangu gifunze ahita akomeza nyine ubundi arasohoka yasanga afunga agahita yinjiramo.
So muri iki gihe cyose ni ukumuba hafi no kubohora mu mucunga iyo mutamufungiranye mu hariye iyo tamufungiranye abari hano ariko nijije nubabonaga ko yagendaga wavuga kagaruka abashaka nyine yigendere Okay. Ni zihe mbogamizi cyangwa ni bihe bigoye kuba ufite umwana ufite ikintu kibazo kuri mu buzima bwa buri munsi kuri wowe nka mama we buzima bwa buri munsi ko bundi nje ndibyuka nishakishiriza ndishakishiriza nkagenda igihe musiga nyine nyigendera turumukakuruke kagiye kwiga gato ikiwe kagiye uyu nawe yarijya abahari cyangwa nawe adahari tukamufungirana twese nyine kasigaramo hano mu nzu wenyine amaze igihe kingana gute afungirana kuriya kuko nimba yatangira kurwara afite imyaka itanu ariko igihe cyo kumufungirana natangiye kumufungirana ngiye kubyara umutoya wiwe yarafite imyaka icyenda nabonye afite imbaraga nyinshi cyane izi mbaraga zikora iyo nk'ubushize ndabyibuka abantu bose yasurikaga ari imbaraga nyinshi cyane naye si ebana sinzi imbaraga ziwe kabisa hano zipfa kuko hari n'igihe akufata ukumva ukumva arakwije neza ukavuza induru akaseka we akaba azi ko muri gukina kandi wenda ubabara imbaraga zarazifite So kuva afite imyaka icyenda kugeza ubu ngubu afite imyaka ingahe imyaka icyenda kugeza ubu ngubu afite imyaka 15 ahora afungiranye buri munsi nifuzaga ko utwereka ukuntu abafungiranye hariya na tubanze turebere hano ahubwo ku muryango ntago hafashe urabona ko urugi yararucugushije yararumaze buri munsi yawe urasenya tukasanasana by'amafuti nyine asenya gute yararucugusa cyangwa akanaca hejuru hariya hejuru y'urugi ubu urabona ko kariya n'akandi kantu twashizeho kari kahari yagakuyeho akajya asohoka akicara muri saro baba hano hafunguye akacamo akigendera haba hafunze akiyicarira muri saro nyine agatuza ibintu byose akasambaguza ariko ubu n'ubu mukanya yaramaze kurukuraho nuko tumaze guterateranya buhoro buhoro ahasenya gute ni akoresheje intoki ni intoki yaracugusa akacugusa kugeza igihe rugiriye mbese ntabwo aba ari tayari ibintu byose aba yasambaguje urabona ko hano nta kintu na kimwe wamusigiramo yaba imyenda arayikuramo ureba iriya matora yari yose agenda yicagagura buhoro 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 reba ibisigaye ave ntabwo avuga nibiriya ntiwamaye na kwisetsa nyine ntabinda sayida twite wite amakuru tsai amakuru wite nawe se ajya gukubita akakubabaza sayida wite vuga yes twakwisubirira hariye so nk'ubuvuzi bwa sayidati buba bumeze gute iyo bamujyanye kwa muganga niki bamuvurisha abaganga iyo mwagiye kwa muganga fata neza microphone ni bamuha depakine na tregetor mbere bamuhaga depakine tregetor na dipepiro ariko dipepiro bayikuyeho ibyo binini cyangwa iyo miti ifasha iki kugira ngo atagagara kuko
nkubu ari amaze nk'amezi ageze kurane atitura hasi ariko bitegwa nuko namukurikiranye ku miti kuko ari genye siga ni mu mumere nabo bakibagirwa anywa mu gitondo na nijoro mbere wo yanywaga mu gitondo saa sita na nijoro ariko wa saa sita bawukuyeho tumuha mu gitondo na nijoro iyo ari kwikubita hasi biba bimeze gute ndabimeze gute nyine ntabwo ajya nk'uko yagenda ngo ago iyo ubanza amenya ko bigiye kumufata ahita agenda akicara hamwe yakubona ukabona arakanuye ari kureba ukagira ngo ari kintu ari kureba akajyana nacyo akahita agwa hasi agatangira agatitira yarangiza kumva arahumetse nk'umuntu uvuye kure akahita yinyarira kurera umwana nk'uyu nguyu biragoye ariko abantu benshi cyangwa ababyeyi benshi barimo gukurikirana kino kiganiro ntabwo bamenya ukuntu biba bigoye kurera umwana umeze gutya watubwira ibigoye cyane kugira ngo nabo basobanukirwe kugora biragoye nk'uko kubona ibiryo arya kuko ararya imiti anywa imusaba kurya abone kuyifata biragoye gute nk'ubu riba yagiye mu mihango kugira ngo uzamwambike cotex ayigumemo ni ikibazo uyu mushyiramo wakata gato ugasanga yagikuyemo yijujeho ibintu by'inuza hose waza ukamwigisha utishyiramo gutya akayifata ariko washyira akanya ugasanga yagikuyemo ndetse ubu ubona arabangamiwe cyane iyo yabigiyemo aba abangamiwe Okay. Wowe nk'umubyeyi uri kurera uyu mwana ubuzima bwa buri munsi kuri wowe biba bimeze gute mubayeho gute ubuzima ni danje kuko urabona hano ni muri famiye ubu iyi nzu imvura iramutse iguye nonaha harava kandi uranababwira bakakubwira ngo nawe yikoreshe n'uwo uyibamunyibamo n'umuhungu w'umugabo n'uyu ni umugore we yashakiyemo nyine ubu nibwo tubanamo ariko buri umwe arimenya imibereho yo nitanje ariko kubera imana ibibonetse turarya ibindi bitabonetse hari umumama uri hano hirya niwe ubafasha ni ku ifu y'igikoma n'isukari abonye igikoma gutyo inzu ifite ibyumba bingahe ni bibiri na saro muyibanyemo abantu bangahe njyewe ndi kumwe n'abana batatu nabo niwe n'umwana umwe umugore n'umugabo n'umwana umwe umugore n'umugabo n'umwana nabo babamo mu nzu ifite ibyumba bibiri babamo hano natwe tukabahirya haruguru hariya umwana ari niho niho turara twese ko nabonye ari hatoya cyane turaharyama none se saa taryama kuri iriya matora abonye narayimurekeye kuko yarayicagaguye niho ayiraraho umuhungu we arara hano muri saro nje n'akandi gato kagiye kwiga tukarara kuri kariya gatoya so inzu ni yande ni ya famiye Famiye yawe y'umugabo okay uyu nguyu ufite umugore n'umwana ninde ni umuhungu wa muzehe so nawe murabana okay biragoye mu by'ukuri kubona inzu ntoya nk'ingi mubanyemo abantu bangahe biragoye mu by'ukuri ya so reka umugabo we ari hehe cyangwa n'undi ugufasha kugira ngo izi gahunda zose zigende umugabo njyewe kera n'abantu bagenda bamfasha nanjye nkagenda nkakora ibyo biraka nkunda gutera ipasi kumesa niyo mbonye n'akazi ko gukora ku kwezi ndagakora gutyo nkora ko nari maze iminsi nkora ariko nabonye ari kure najya guhemba nkabona ndi guhemberwa amatagisi gusa papa sayidati yari hehe yarapfuye hashize igihe kinini
Yarazi ikibazo cyo mwana we. Eh. Yarakize. Yapurechize as inside that corner. Okay. So birakomeye mu byukuri. Ni ryari uheruka kumujyana kwa muganga se? Kwa muganga. Namujyanye kuri 24. Mikro fata neza. Namujyanye kuri 24. Ukwezi gushize. Sisi kwa muganga bavuga gute umwana ashobora gukira cyangwa bimeze gute? Kare kane ngo nyine bo nikaruma bamwe. Barakubwira gute baganga? Wambwiye ngo nzamujyane mu masengesho dokiteri we umukurikirana. Yarambwiye ngo uyu mwana umujyanye mu masengesho kweri tibikubona ari nk'ibyo mu miryango kubona ajya gufatwa ukabona ari kureba hejuru. Nzabigera kuko papa wakiriwe umwe yabwiraga undi n'iby'iwanyu undi nawe iby'iwanyu tuguma muri ibyo twese ntiyagira uramira umwana twese turi mu ntonganya. Buri munsi. Kuvuga iby'iwanyu bisobanura iki? Yambwira ngo ni mbese ni iwacu twamugize kuriya nyine. Iwanyu? Iwacu mu rugo nyine ngufa mu rugo iwacu. Ni nkaho yashakaga kuvuga ko ari twe twamuroze kugira ngo tumugire kuriya. None nanjye kubera nanjye umujinya nanjye nkamusubiza ni iwanyu tugahora muri ibyo twese. Niba abantu benshi bari bazi ko ngo papa we napfa azakira ariko wapi. Kubera iki? Bavuga ko iwabo bakunda kugira ibintu nk'ibyo nyine byo guterekera. Iwabo kwa papa w'umukobwa? W'umugabo we. Bajyaga baterekera. Ngo bajyaga bakabaterekera. Ese wowe ubyizera gute cyangwa ubibona gute? Nimba njyewe mbona sahita atazakira kubera imana njye sinzi mbibonamo kuko maze kurota kenshi. Mbona yakize mutumye akagenda nyuma rero azakomeza ari wenda akazasara simbizi ariko njye mbona azakira tu igihe icyo ari cyo cyose imana izatabara. Ese mugabo ukuntu yakubwiraga ngo ni iby'iwanyu nawe ukamubwira ngo ni iby'iwanyu ushobora kwemera ko hari uruhande rumwe rushobora kuba rugezemo uruhare akareka kuko abantu benshi ari n'umuntu wigeze kumbwira ati wowe tuye umwana ati papa we namara gupfa ati uyu mwana azakira ati ni iby'iwabo ahasereba isi igihe yapfiriye ashize imyaka ingahe nta na kimwe ahubwo nibwo byiyongereye. Ubona uko agenda akura agenda agira imbaraga izi famiye hari ukuntu zishobora kuba zifitemo uruhare kugira ngo zisayide atamere gutyo kanjye nabonye hari ibyo nyine bya bigambo by'abantu baba bagenda ari umuntu ujya ashobora kuza ati uyu mwana ati wabo wase cyangwa wabo wa nyina bameze gutya bakoraga ibi n'ibi ati nibo bagize kuri uyu mwana ngo rero nawe wagendera muri icyo kigare ukabyemera ariko ibintu byose biba bifite imvo n'imvano hari ukuntu wenda njye nabonye ni ikigerageza imana yamaye kuko naciye mu bintu byinshi ari papa we nawe yapfuye nabi ariko we yari yarabaye paralize bisanzwe imyaka 10 tubana nawe tuguruka reba na sayidati yari arimo byari birebire ariko kubera imana njye mbona mfite ibyiringiro pe. Mugabo kugira ngo icyo gihe kugira ngo akubwire ngo ni iby'iwanyu n'iki yagenderagaho cyangwa n'iki yatekerezaga kugira ngo abivuge gutyo nyine we kubera ukuntu umwana yavutse ari muzima umwana agakura afite ubuzima afite ubwenge niwe yahitaga atekereza ati oya we navuga ati wenda nanjye mbifitemo uruhare cyangwa nawe tukahora twitana ba mwana umwe akavuga ibye undi akavuga ibye hagira abantu baza bati uyu mwana ati
nje ndabone ari wabo w'umugore ndabone ari wabo w'umugabo nuko twahuraga tuhora turi muri ibyo gusa ariko ukuri kwawe nukuri ukuri kwanjye yeah tembora umwana ibi ngibi tera bavugaga ngo nuko umukiswa iri ngo nuko kumbwa kumwana none nje mbona ibi bintu ni hari ni indwara yashatse kuza nose navuga ngo ni naka sinagufashe wikora cyangwa nanjye niwamfashe mbikora ariko burya twebwe abana b'abantu turarusha tayida ni indwara nyine yiyiziye umujyamo ubwo rimba ari n'ufite mu ruhare azibarizwa ku mana nose nakora iki nta kindi nakora semena ngwane n'umusaraba wanjye kizagira wenda kire cyangwa kwa nyine kuba kubwiye ngo mujyane mu masengesho ibyo wabyakiriye gute narabyakiriye numvaga nzajyayo tu harabura iki kugira ngo ujye naho ugerageze nacyo ni uko narabyishyiramo cyane kubera iki sinzi kabisa nibirangyamo cyane harabura iki kugira ngo cyangwa ntabwo ubyizera ntabwo birangyamo cyane ariko ndabitekereza nzabikora tu okay nimba bakubwira ngo mujyane mu masengesho muri abasilamu ngira ngo buriya bagusabaga ko mujyana kwa bashehe cyangwa abapasiteri okay kugira ngo bitinde kukujyamo ndakeka ko imyizere yawe y'ubusilamu n'ubukristo cyangwa hari ikindi nibyo uzagerageze nabyo nzagerageza n'ubundi menya aho bibogamiye ntabwo turamenya ikintu gitera igicuri sinzi keretse ku baganga cyangwa abantu bazi ku bijyanye n'ibyo bibazo nabo batubwira usibye ko muri Afurika kenshi abantu bakunze gutekereza ko hari impamvu ngo umuntu ashye uko yamwohereje ibintu cyangwa byakozwe gutya na gutya nabyo ntabwo twabimenya ariko ishobora kuba ari indwara isanzwe kandi ikeneye ubuvuzi kuko ndizera neza ko iyo wagiye kwa muganga barakubwiye ko hari ikintu arwaye mu bipimo byabo by'ikizungu barakwereka ko hari ikintu arwaye nabo bambwiye mbere bambwiye ko arwaye nyine umunsi nyine wo ku bwonko yavuyemo sorite nyine y'igicuri bamuha imiti ariko ubu dusigaye tujyamo bamucishamo bagasanga ni negative urumva ko byarakize ahubwo ibi bye byo kutavuga kutagira iki urabona ko byarahise hari bimugoramisha n'ururimi niyongere kuvuga nk'abandi kuko mbere yaravugaga okay ku muntu wumvishe inkuru yawe ubana n'umwana umeze gutya ni birakomeye ku mumama nkawe udafite n'umugabo cyo kugufasha muri ibi bibazo byose niho byo kujya gushakisha birakomeye cyane so ku muntu wumvishe bikaba byamukoze ku mutima ni n'ubufasha bumeze gute wabukeneye cyangwa wifuza yewe ubufasha nkeneye numvaga bamfasha basi akava muri iyi nzu kuko urabona iyi nzu zani sasi yacu si ni ya famiye bashobora kuza nk'ubu bari bamaze iminsi bavuga bagiye kugurisha byaheze mu kirere irava yigwe nijoro nukurara tunyagirwa ntaho kugama nukuza muri salo naho harava mvaga ko ebana agize ubonye ubufasha kabisa yadufasha cyerekeye inzu n'imibereho urabona imibereho ni danje ariko turagerageza ntitubibura nimba tubibuze saa sita ariko nijoro turarya
Okay. Nimero za telefone ziri kuri mobile money amazina ku muntu wari wese uri bukorwe n'inkuru cyangwa n'ubuzima mubayemo ashyo kugerageza ikintu n'icyo cyose gishoboka ubuzima bugakomeza kandi byaba ari byiza cyane kubijyanye n'ubuvuzi bw'umwana ho naho nago abitubwiye kubijyanye n'ubuvuzi ari umu mama wihaye kugira ndaje ama we amenyera amafaranga y'imiti nitike injana niyo ndi bumujyane ndabimubwira nayo akayashiraho arabikora pe buri kwezi we ajya no kubera bo basigaye bamuyameza abiri tukaza subira yo nyuma ya meza abiri arakoze cyane uyu mama kandi Imana imwe imigisha myinshi cyane kabisa So imibereho ya buri munsi n'inzu mubayemo nicyo nicyo kibazo cyane ariko Okay, ni sawa cyane. Yes, nimero za telefone amazina. Nimero telefone ni 078 37 07 65 63. Mubayisubiramo. 078 37 07 65 63. Nitwa Mukaku Mkanze Imana Euleri. Okay. Tureka tugaruke gatoya ku mukobwa wawe Saidat akunda iki yange iki mu buzima bwa buri munsi niki akunda? Iki akunda? Eba yangu umuntu mbese umushotora. Nka gute for example? Nkuko nakuriya yicariye wenda ukagenda uti we Saidat aba yumva ari bimujenye ku buryo ahita ahaguruka n'ubisirani byinshi afite n'icyo afite yanagukubita cyangwa akakuruma gushikiriye hari umuntu igeze gukomeretsa kumukomeretsa yarabakubita gusa kanaba icyo afite arayakigutera kuko akoresha imoso yabibuye usibye ko amabuye nawe yaba afite nyine mo hariya icyafata cyose yakigukubita ikindi yanga cya nta kindi ubundi ko aba yibereyemo hariya akunda iki gukunda aba ikintu ubufite cyose nimba ufite n'isafuriya niyo yaba itarimo ikintu aba azi ko ari ibiryo nimba ufashe igikombe azi ko ari cyo kunywa ati wamaye aba ari muri wamaye mbese akunda kurya cyane watubwiye ngo akunda kurya kandi arabye cyane arya gute ku munsi arya kabiri arya nko mu gitondo icyayi cyangwa icyo gikoma saa sita byaba biharakabya byabidahari arabizi akongera nijoro umuhaye ibiryo byinshi bingana gutya arabirya akabirangiza kandi akumva wamuha n'ibindi iyo ari kurya akabona ibyo yabimaze abandi bari kurya aba yumva yaza akarya nakubona utetse akumva kandi amaze kurya akumva ko yaza ukamuha ikiro kimwe cy'umukire yakimara yego ariko ugiye umuha kumwa amazi ukamuha amwicisha n'ibiryo akunda kurya pe okay sawa kubumvisha inkuru mama Saidat nguyu Saidat nawe ngira ngo mwamubonye ubuzima babayemo mwamubonye kuri camera za BigTown TV habaye icyo aricyo cyose ufite cyangwa ubushobozi ubwo aribwo bwose ushobora kugenera mama Saidat byaba ari byiza cyane nimero za telefoni mwazibonye amazina mwayabonye gikurikiraho reka tubarekere namwe ubufasha bwanyu cyangwa ingufu zanyu mushyiraho buri munsi mu kugenda mufasha abantu benshi batandukanye cyangwa abantu bababaye ndongere mbashimire cyane byaba ari byiza cyane na mama Saidat umuntu wamubaye hafi cyangwa akanamuganiriza ku bijyanye n'ikibazo cy'umwana w'umukobwa afite n'ibindi byinshi bitandukanye reka tubashimire cyane mwebwe gukurikirana izi gahunda zacyo za buri munsi kuri BigTown TV
ari ndi kumwe na mama Saidat nawe arakoze cyane namwe murimo gukurikirana Big Town TV murakoze cyane. I go by the name back T behind the camera ndi kumwe na Hakim. Until next time, icyo ugomba gukora ni ugukanda subscribe ugakomeza gukurikirana gahunda ni nyinshi cyane. Murakoze.